Twitabiriye turi duri Rwanda bwa mbere mu mwaka w'2020 ubu uyu munsi ni inkushura gatatu yitabiriye turi duri Rwanda ni turi twemera y'amagare kandi igera mu bice dukoreraho byo mu majyepfo kabera ari kintu duha gaciro cyane kuko natwe bidufasha kumenyekanisha ibikorwa byacu kuko mwabibonye turi duri Rwanda yitabirwa n'abantu bose kuko igenda ica hano hose abaturage bakayibona si kimwe n'imipira umuntu ajya kuri stade cyangwa handi umuntu ayireba hari bigatuma ari abaturage bayishimira byatumye ari abaturage barushaho kumenya aho horizon n'abatari bayizi barushaho kuyimenya ndetse nabo mu bindi bice dukoreramo bamaze kuyimenya iyo baje mu bice dukoreramo nitwe batega nitwe bitabira bwa mbere twagiye twagura ibikorwa dukora ko nk'ubu dutangira turi duri Rwanda nyuma ari amarinya twagiye dufungura iyo ngira ko twari dufite cyane cyane za Nyaruguru mu karere ka Nyaruguru no mu karere ka Gisagara nabyo birimo biratekerezwaho bishobora kuzabaho nubwo wenda turi baze cyane mu majyepfo ariko n'ahandi hose nabo tuba tubatekereza ndetse byazana dushobokera tukazajya no hanze y'igihugu turiteguye ko twamenyeshwa imbere kandi ni turiza birimo uruhu rw'isi noneho ni ukuvuga ko natwe tugomba gushyiramo imbaraga mu kwitegura no kurushaho gutanga serivisi nziza mu batugana.